bamwe na bamwe bagenda bavuga ngo ni ukwisumbukuruza ngabaya ngabayihanitse cyane bayagiye mu bantu batari ku rwego rwe niko so comment yuzibonye ubundi nta munsi numwe nzajya ku rwego rumwe n'umuntu buri wese agira urwego rwe yego giye kuri jyewe urwego ndiho rurampagije kandi ruranyuze kuko narukizweho n'Imana ntabwo uro nigeze nisumbukuruza kuko ushobora gusanga imbere y'Imana uwo ngo bavuga kwa nduta nange muruta Impemuro TV kuko hari giye gafaranga atahamagaye nkanje giye mpamagaye mvuga ku mazina ariko gafaranga hamagawe akoresha ibyo abona byamubangamiye cyangwa se biri gutukisha umurimo w'Imana we yabicishije muri komite kugira ngo abantu babe bakumva ariko nabwo ntibumvise mese bishobora kugafaranga uramwemera mbaye ntamwemera naba mfite Daimoni ariko ndamwemera kuki saba bishop benshi n'abashumba benshi bamwanga bamurwanya Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi reka nongere mbasuzure mbaye kaze mbifurize amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitondo nize ko uyu munsi uzo kukubera mwiza niba ari mu gruba kandi nize kuri buze kugira ijoro ryiza ini Impemuro TV ni gihe cyacyo guhembuka kandi ugahembura abandi nge nitwa Afite mbari kumwe na Kristo ku majwi na mashusho uyu munsi tugize umugisha wo kongera kwakira umukozi w'Imana prophète Rukundo Ezechiel umwaritiste mu murakoze cyane nanjye ndishimye kandi ndanezerewe kwikaze mu mpaye ku Impemuro TV ahani Imana ibaho umugisha ahani mu rugo urahangabije oya ni mu rugo urahangabije n'ubusanzwe okay Imana iguhe umugisha mwinshi nikimenye umenye n'abantu badukurikiye bana byandika muri comment ahani mu rugo okay turaza kuza kubibona ahani mu rugo rwose na urisanga hano ni wanyu Ya ndanezerewe cyane ndanabashuhuje mwese munkurikiye ndabizi ko muba muri benshi cyane murumaze kuba umuryango mugari w'abana b'Imana dukunda kuganira ndabashuhuje kandi mbifurije noheri nziza n'ubunani bwiza buzababera ubw'amata n'ubuki yego turanezerewe cyane kandi nawe mwaka mushya muhire twese hamwe makamushya muhire vulema twarabanye twabanye ku Impemuro TV muri uyu mwaka wose utambutse kandi wahembuye imitima y'abantu benshi nubwo nta muntu unyura bose ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi wahembuye imitima y'abantu benshi ya umunyarwanda we yaritegereje aca umugani yita umwana we aramubwira ngo nta wangwa na bake mbese nuko hari n'undi mugabo mperutse kubona hano ku Impemuro TV bise ngo ngira abanzi rero ntabwo nshobora kunyura abantu bose kandi sinitegeko ko abantu bose bankunda ahubwo biba byiza iyo umenye ko ubutumwa bwatambutse gusa ya biba ari by'agaciro kuri data kuko araho duhemberwa tuziranye n'Imana nibyo ya ya mu byukuri rero kandi reka mbonere yo kugushimira kubwo kwabanye natwe muri uyu mwaka turangije wabanye natwe waraduhembuye ni iby'agaciro ya nanjye ndabashimiye murakoze nanjye mwanyeretse urukundo mu gihe cyose nagereye muri urugo rw'Impemuro mwanyeretse urukundo kandi mukomeza kungirira icyizere ndetse n'umwuka w'Imana wagiye ubana natwe iyo mushaka mwari kuwuninira byari ngombwa ko muwuninira amagambo yari menshi intambara zari nyinshi ziturutse hirya no hino byari ngombwa rero ko muwuninira mukanyima mikoro ndabashimira yuko namwe mwampaye mikoro ndetse n'abantu bagiye batuba hafi bakerekana yuko badukurikira kandi badushyigikiye badukunda n'abimana ibaho umugisha bakoreye Imana mu mwaka uri imbere Imana izabitura ibyiza ntizabitura umubabaro ahubwo izabitura ibyiza yego ya ya turanezerewe cyane turi kumwe na Ezechiel Rukundo n'umukozi w'Imana dusanzwe tumenye hano ku Impemuro TV ariko kandi uvuga ibintu bikomeye bitanyura abantu benshi bamwe na bamwe bagenda bavuga ngo no kwisumbukuruza ngabaya ngabayihanitse cyane bayagiye mu bantu batari ku rwego rwe niko so comment yuzibonye ubundi nta munsi numwe nzajya ku rwego rumwe n'umuntu buri wese agira urwego rwe yego giye kuri jyewe urwego ndiho rurampagije kandi ruranyuze kuko narukizweho n'Imana ntabwo uro nigeze nisumbukuruza kuko ushobora gusanga imbere y'Imana uwo ngo bavuga kwa nduta nange muruta Bibiliya iravuga ngo umwigishwa agabane n'umwigisha kandi ushaka kuba mukuru
abanza b'umugaragu wabandi wabandi kandi rero yakuko abantu niko bavuga ati nga bayisumbukuruje ngo ajya cyaha abo bari mu rukigero kimwe niko bavuga mbere na mbere urabanza ukamenya ngo uyu muntu akorera iki akorera nti yahamagawe nandi yego rero abo bose nayo matitire yose bariho bayahawe n'uwampaye titire nange yo kwitwa umukozi wayo ejo bundi imana arambwiye ngo ntukiyita umukozi wanjye yego uje wiyita umwana wanjye urumva ibikoresha umuntu w'umuhanuzi ntanaze utananze arambwa ngo uyu munsi uje wiyita umwana wanjye ngo kuko umwe umukozi ntamenya ibyo shebuje atekereza ari ku mwana ashobora kubimenya igihe nyacyo n'igihe kitari nyacyo uburero ndi umwana w'Imana ndashimira n'Imana ko yampaye garadi yo kwitwa umwana w'Imana urumva rero ayo magarade yayigwaye kera ya kuko bibiri avuga ngo abamwemeye bose yabahaye ubutware n'ubushobozi bwo kuba abana ubwo wenda Imana yagira ngo noneho nange nyinjize muri iyo modu yo kumva ko biciye noneho no mu buhanuzi atari muri bibiliya gusa kugira ngo hose myakire ariko byose mbishimira Imana nshatse kuvuga iki rero no kuvuga ngo ayo magarade nuko kwisumbukuruza kuri abo bantu bose babigizwe n'Imana kandi nange icyo ndicyo nkigizwe n'Imana rero ntabwo wabona bene so barimo baragwa mu rwobo ngo nanirwe kubacyaha kuko icyambabaza nuko nabona mwene data yakosheje simu cyaye sibyo nicyo cyambabaza kuba rero nacyashye mwene data no kugira ngo agaruke mu nzira ntabwo ari kugira ngo ayivemo nta nubwo ari kugira ngo nange nigaragaze ahubwo nifuhe n'uburakari mba mfitiye umurimo w'Imana iyo twatangiye na Ezechiel kuganira biba biryoshye cyane bari byiza kandi biratunezeza aha turi ni kuri lalo menki bisanzwe ni iri hafi hano kagugu hafi yo kwa padis n'ahantu heza ngira ngo mwamubibona abantu benshi bakunda kumbaza nimero ya Ezechiel bakanyandikira bakayimbaza reka ntangire nyibahani 07/7/6/7/1 ku bantu bari hanze y'igihugu ushyiraho akamenyetso ko guteranya 250 ukomeza 07/7/6/7/1 nizo nimero ze Ezechiel reka tubanze tukwinginge udusengera Imana kubwo iki kiganiro tugiye gutangira urakoze cyane reka duce bugufi mu mitima yacu n'abankurikiye twese Mana data wa twese uri mwijuru turagushimiye kandi turaguhimbaje izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro haleluya duhamagaye imbaraga z'umwuka wera dutangiye tangirana natwe kandi dusoza uze kuzwa gusozanya natwe twirukanye imbaraga zose z'abadaimoni imbaraga z'umwijima buri imbaraga yose yananiza ubwoko bwawe igatuma kino kiganiro kitagenda neza tuyirukanishije imbaraga z'umwuka wera mamagaye umucyo wawe haba kuri vitari haba kuri njyewe haba kuba dukurikiye mu izina rya Yesu wavuganye nanjye yuko abantu banteze amatwi ugiye gukingura imiryango bamwe muri bukaba kizindwara ukirukana buri imbaraga zose zigiye zirwanya buri muntu kubera ko ari imirimo n'ibitangaza nk'isezerano wagiranye nake mpamaga nitota la paix for destiny edewa reka rero witamurure nurangiza wigaragaze mu izina rya Kristo Yesu amen turanezerewe cyane rero reka twonye tukubwire ngo karibu sana ku Mpemburo TV murakoze cyane nanjye ndishimye kandi ndanezerewe yego ariko reka wenda nkubaze nk'akabazo ubundi abantu benshi bakunda kwibaza akavuga ngo Ezechiel kuki aza gucyaha abantu bantu bameze nk'aho ari bihangange mwivuga butumwa ngira ngo umuntu wa mbere wa nge ndavuga abo abanyuze ku Mpemburo TV abanze ku cyamwa mama Charlene mama Vanessa Lorie urangije cyahana na Potriongwe kuki ukunda ku kwibanda cyangwa se gucyaha uhereye kuri aba bantu bameze nk'ibihangange bari ari public cyane impamvu ya mbere nuko imbere ya data wa twese uri mu ijuru nta gihangange nta n'igikomerezwa kihaba twese duhora turi abana imbere y'ubwami bwo mu ijuru rero niyo mpamvu iyishatse kugira uwicyaha ikoresha batwebwe tudafite ibyo dutinya suko aba bantu hari abandi Imana itatumye kugira ngo babacyaye
ariko bo baniniye umwuka w'Imana. Rero niyo mpamvu kuba baraniniye umwuka w'Imana hari n'abandi Imana izakoresha batajya baninira umwuka wayo. Sinzi niba ukunda gutega amatwi ibiganiro bitandukanye, uzabona hari abazaza bavugira mu migani. Ariko burya siko abantu bose iyo uvugiye mu migani bumva kimwe. Hari igihe uzuvugira mu migani cya bikomerezwa wambwiye ntibyumve ko ari byo bibwirwa. Biba byiza rero iyo iki gikomerezwa gikubitanye n'undi muntu, nakwita ngo ni igiharamagara akaza avuga ukuri kuri bo. Buriya Eliya iyo aza guhanurira Ahabu mu migani, ntago Ahabu aba yaramenye ko ari Imana ivuganye nawe. Ariko umunsi yaje Ahabu abonye Eliya aramubwira ngo ni wowe Eliya n'umuruho wateje Isiraheli. Wibuke ko Eliya yahise amubwira ngo ntabwo ari njye wateje Isiraheli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so. Ni ko Eliya yivugiye. Kandi icyo gihe Eliya yari umukozi w'Imana, Ahabu ari umwami. None muri aba nta n'umwami urimo, wenda navuga ngo natondagiye, ari Eliya yatondagiye umwami mwanaswe njyewe. Ya rero nta gikomerezwa imbere y'Imana kibaho. Abandi baravuga ngo ni ugushaka hiti, ngo niyo mpamvu uvuga ku bantu bakomeye cyane. Imana ibampera umugisha niba barabonye ari hiti, ariko njyewe ntago ariko biri. Kuko Saduraka, Meshaka na Abedinego baravuze ngo naho Imana yacu yadukiza naho itadukiza, ntabwo turi bupfukame. Hari ibintu tudakwiriye gupfukamira. Riga wowe uramutse winjiye mu buryo bw'umwuka ukinjira mu bantu baguha ibyifuzo, nibwo wamenya uburyo hari abantu benshi bitwaza agakingirizo ko kwitwa abakozi b'Imana ushingiye ku mazina n'amatitire bahawe igihe bari bakiri mu buryo bw'umwuka. Nibwo wamenya iyo nimba n'agahinda bagiye bateza ubwoko bw'Imana, bigatuma hari abantu bagwa mu byaha bitandukanye kandi barabiteye na wa wundi uvuga akakomeye mu buryo bwo gusengera icyifuzo. Ejo bundi hari ikiganiro nyakubahwa Apotre Yongore, reka mwite nyakubahwa, uyu munsi agitambukije ku mpanuro kwa Pasi. Yego. Akimara kugitambutsa kitaranagera no mu bantu 50 bakirebye, mpita mbona umuntu ahita anyohereza link arambwiye ati mukozi w'Imana, Imana imbabarire kandi nyeze intunganye, buri gihe iyo mbonye ikiganiro cy'uyu mugabo ndacumura. Mba atari ibintu bikomeye se. Tugeze aho twitwa abakozi b'Imana dukora ibiganiro aho kugira ngo biheshe umugisha abantu bikabacumuza. Urumva ari by'Imana yishimira kandi yadukize. Ngo buri gingi yabonye ikiganiro cyayo. Yabonye ikiganiro cyayongwe aracumura. Kubera iki se acumura? Kandi ari umukozi w'Imana bavuga ibintu by'Imana, yavuga ibintu bihesha abantu umugisha. Acumuzwa n'ijambo rivuga ngo ayimini ridigi gukira ni nona. Ariko n'ururimi niba Imana yaramugeje kubwira ngo imuhereze ururimi rwo kuvuga. Uretse kubwira impamvu. Iryo jambo iyo arivuze uwo muntu ahita yibuka. Urumva? Amadorari ye yamuriye amubwira ngo gukira ni nona. Ariko nituro yamuhaga birangira adakize. Yo situro ya isituro ya haga potres nago ndi hakanye nituro kandi apotre abayemerewe ituro. Arambwiye ati Imana imbabarire iyo nkibonye nibuka inyatsi. Narangiza nkacumurira ahangaha rwose Imana inyeze, arapfuka amarega ndamuse nabona ngaho pfukama ndamusengera. None se niba uri umukozi w'Imana, Imana yaragusize amavuta ukaba warageze mu rwego rwo gusengera abantu bakabohoka, none ukaba usiga gukora ibiganiro abantu babibona kubera amanyanga n'ubwesikuru abashyizeho bagacumura. Urumva ari byo byubahisha data. Ariko rero n'aba bantu reka ngiye kano kantu nkavuge nkanjye kavitari. Aba bantu niba bahisemo gutanga ituro kwa potre runaka yaba yongwe cyangwa se n'abandi, agahitamo gutanga ituro, ntekereza ko bitagakwiye kumucumuza nyuma, kuko ni umwanzuro yafashe araritanga. Wenda niba ibyo aritangiye bidakunze ntamubwiye ko ari umusengera agakira cyangwa se akabona igitangaza, niba atakibonye nafata umwanzuro nyine ntazongere kuritanga. Ariko nanone ntibibe umutwaro, kuko wazasanga abantu barimbutse baziza ibyo bakoze batabizi cyangwa se bitabagiriye umugisha. Kuko urakoze njye niko ntekereza ndakumva, nibabohoke niba batanze ituro kandi barihaye umuntu wabisigiwe. Icyo nta kibazo mbyumvamo. Ikibazo ni iki? Ikibazo kiri he? Kiri muri cyagiye wowe uzamereza icyifuzo nka Vitari, mbere yuko icyo cyifuzo nyakira nkabanza kwakira ituro
kugira ngo nishyiremo gusengera icyo cyifuzo. Ako se ubundi turo ryakirwa ryari? Mbere y'icyifuzo cyangwa nyuma y'icyifuzo? Mbere yo gusengera icyifuzo yo gusengera icyifuzo cyangwa nyuma yuko icyifuzo gisubijwe. Bibiliya yivuze ngo iki? Gatatu murongo w'icyenda guhera ku murongo w'icyenda muri Maraki niho havuga ibijyanye n'amaturo. Haravuga ngo nimunzanire imigabane ya kimwe mu icumi bishyitse. Ububiko bw'inzu yanjye bubemo ibyo kurya. Mbagomorera umugisha wo mu ijuru. Ituro ryagakwiriye gutangwa mu byo wungutse. Ni cya cumi. Ariko hari irindi turo Yesu yavuze. Yamaze gukiza umuntu, amaze kumukiza ngo mugende mwiyereke umutambyi. Munatwaye ituro. Ni ituro. Ariko uyu mutambyi we aryaka mbere yuko abantu bashima. Bivuze ngo aryaka mu gihe kitari cyanyacyo. Yego. Yagakwiye kuryaka abantu ariko basubijwe. Yego. Ariko umuntu yashubijwe. Ubwo rero n'abantu badukurikiye bamenye igihe ituro ritangwa. Bo ntibamenye ngo ituro ritangwa ryari. Njyewe Ezechiel umpaye icyifuzo. Nibyo. Nzamutse umusozi ndagusengeye. Cya cyifuzo wampaye kirashubijwe. Sibyo? Njyewe ntabwo ari uzajya kukubwiriza. Kumubwiye ngo Vitari rero ngo niba narasenze ngo Imana ikagukora ibitangaza ngo uzane ituro. Ariko aba bantu nabo batanga ibyifuzo nabo reka tujye tubagarukaho. Nabo nibagira umutima wa kimuntu. Niba abwiye umuntu w'umugabo ngo ugende usengere cyangwa se nsengera mbona umugabo, umugabo aramubonye, kuki atamwoherereza ituro avuga ngo umukozi w'Imana akira ituro waransengeye? Niho hari guturuka yuko noneho mbere yuko abasenga babanza bakabaka rya turo. Erega nubwo nabo bari gukora amakosa, basaba gukora amakosa, ariko n'aba bantu nabo njye mbagarukeho batanga ibyifuzo. Niba bahaye abakozi b'Imana ngo babasengere, niba boherereza ituro cyangwa se boherereza transport, bamenye ko bafite ingo. Icyo ntabwo njye hakanye. Ibibazo ufite umugore wakamushaka ibirayi umuntu ayareka njyewe ntabwo njye nakira ibyifuzo. Wowe uri kuvuga nk'umunyamakuru ndabizi. Araguhagurukije akujyanye Kanyari. Yego. Watanze itike yawe uramusengeye arasubijwe. Wagiye wakoresheje amafaranga yawe n'inzara yakwishe wenda nta nayo ufite cyangwa se wagenze n'amaguru arasubijwe. Yego. Akazongera kuguhamagara ariko yagize ikindi kibazo. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Ibyo nabyo ni umuvumo kuri uwo nguwo. Nabo rero ni bakeceke bekurira kuko nabo bahemukiye abakozi b'Imana. Njye nuko nukiye nonona. Kuko niba bataramenye abakozi b'Imana reka tujye tubwizanya. Yego. Turi kwambuka umwaka ariko turashaka ko hari ibintu dusiga. Niba bafasha abakozi b'Imana bakajya kubasengera. Nabo nibagira ikintu baboherereza, niba basubijwe. Niba kazajya bagaruka abakozi b'Imana kubitewe nuko bagize. Reka tugikemure gutya. Gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Ndabyumva. Wabyumvise? Yego. Icyo turiho. Turi ku bakozi b'Imana basengera abantu babaka amaturo. Yego. Yego. None tuzakora ikindi kiganiro. Nyemerere. Dukora icyatuzanye. Tuzakora ikindi kiganiro kijyanye no ku bantu nabo batanga amaturo. Yego. Ariko aha hantu wera tuzi kwava wenda kano kantu kumvikanye. Njyewe sinshyigikiye abantu bakoresha abakozi b'Imana nk'ahari ibikoresho. Noneho ngo ntibamenye agaciro kabo. Noneho ikibazo gihari rero. Njye maze kwakira message z'abakozi b'Imana benshi bagenda batamuka ku Mpemburu TV. Baza barambwira ngo abadiaspora amafaranga yabashizemo. Bitewe nuko bagiye bayahereza ba bantu bagiye bayabaca. Noneho ugasanga ntibanarezona ba bandi batabaciye amafaranga. Ese ko babasengeye bagasubizwa, kuki bongera kubahamagara ariko bongeye kugira ibibazo? Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi. Dukomere usyo dukomeninga si. Ndakumva. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi. Aba ba diaspora habwa amafaranga bashizemo. Aho ntabwo tubyemeranwa. Ahubwo hariho gahunda yuko niba Ezechiel naremye agatsiko naremye akantu akagurupe kanyemera. Kemera n'ibikorwa byanjye, kemera buri kimwe. Ako ngako rero ituro karijyana kwa runaka. None ukasengera umuntu ituro akarijyana kwa runaka? Yego. Ibyo bintu rero nabyo ni bice. Ntabwo ibyo kuba naje hano ku Mpemburu TV nkamufasha, nkatanga ikiganiro cyamufashije cyamubohoye, ntabwo bimuza kuza gutanga ituro hahandi. Kuko afite uwamuzirikiye muri ka kaziga. Ese burya ni uko bimeze? Niko gahunda zimeze. Rero aba bantu rero nabo ayo marira nibayareke
nge ntago banturi byifuzo ngo mbasengere kuko sinjya mbasengere ariko niba badashoboye kubaha amavuta y'umuntu wabasengeye bakajya gutanga itura handi niba reke no kurira ajya kuri tanga waryatse noneho icyo ngicyo ugasanga ningaruka zavuye muri aba batumishi bagenzi bacu bashyize imbere ituro kurusha gushyira imbere imana barishyize imbere bigenzi ute ako vitare nge ntekereza ko ikintu cyatunye barishyira imbere ari ukubera ko bajyaga basengera abantu ntibibuke ko babasengeye bakanatanga amafaranga yabo ntibibuke ko bayatanze bakazongera kubahamagara bagize ikibazo bafata initiative yo kuvuga ngo noneho nampamagara ngo musengere ndabanza mubwiye yohereza rya turo mbere noneho musengere ituro yaryohereje ikibazo rero iyo baryohereje mbere nta nubwo imana ikora ntabwo icyo ngicyo ari cyo bari gushyira imbere aba baraguye nyine bose aba batumishi bakimara kubona yuko ituro ryifunzwe kubera ibyifuzo by'abantu basengeye nabo bari guhita bakigira nk'icyifuzo bakajya kugisengera imana wabyumvise ibintu byose bizasengera buretse cyane imana yarangiza igafata ya mitima y'abantu bagunye cyangwa bafite impiri mu mufuka ikaba umutima wo gutanga nawo bakamenya ubwo bwenge bakagira icyo bakora ngiyewe rwose mva rero nge abantu tubana hano umuryango w'impemburo TV ni impamvu mvuga bino bintu no kugira ngo wenda tu kuko ukuboko gutanga ntabwo kujya kubura ibintu gutanga abantu babagukiye bino bintu babyumve ntabwo tubabwiye ngo basesagure ibintu byawe mu namwe akamafaranga ntayamuhe ariko byibura basumu niba gusengeye ntagi kuza guciye niyo waza kumwoherereza megabyte yakoresheje kuri internet cyane ko usanga hari abantu benshi bakoze ibimana kugira ngo abone 500 ashyiramo internet y'umunsi bimugora byibura basimenya ngo mwohereze niyo internet no yabigihumbi ayishyiremo kugira ngo abone ukunda gusengera kuri telefone mago kabiri akabe na njyewe ikintu ndi kuvuga ikintu unyumve ukoze ibimana natubwirira abantu ngicyo nifuza mu bantu b'impemburo twebwe nitwige gukora ibiganza byacu nibyige kurekura nukuri ntago ikiganza kirekura cyangwa kibura ikintu gitanga ntago bibaho ruzite ko umukozi w'Imana yaguhemukiye nagusengere byasubizwa bitasubizwa umenye ko yakoresheje transport agenda umuhereze ngukoze umurimo w'Imana byaba bitaba ariko byibura basumenya agaciro ke nurangiza umuhereze iniyo transport cyangwa se niba ari nishimwe uri muhe ariko nanone ntabwo ishyigikiye abantu batanga amafaranga ngo bajye kubasengera none se icyo kiguzi ubwo ni ikiguzi ntabwo ari ituro njyewe icyo ntashaka gushyigikira ni ikivitari ntabwo nshaka gushyigikira bene data b'abakozi b'imana mbere y'uko basengera ibyifuzo baka amaturo niba banze basenge amaturo araza aherekeje gusenga kwabo kintu mvuze uracyumvise ahubwo ikintu dushobora gukora kwe twabwira abayatanga ubundi kuki bakwa amafaranga mbere y'uko basengerwa ubwo ayo mafaranga ni iki ni ubupfumu none ese ayo mafaranga ni tike ni ubupfumu kuko iyo ugiye ku mupfumu mbere y'uko akuragurira ubanza kumereza aya ubanza kumuha y'abakurambere rero nangiye nkwatse amafaranga mbere y'uko ngusengera ubumaya yo kujya kukubariza abakurambere ntagara yisengero reka da niyo mpamvu rero bategereza bagaheba kuko bararagusha urumva ubundi umukozi w'Imana uzi ukuntu babanye n'Imana uzi uburyo bagendana nayo ntago yakira iby'ubupfumu arabanza agasenga none akazashimirwa ibyo yakoze kimwe ashobora kudashimirwa n'uwo yasengeye ishimwe rigaturuka ahandi ibintu bishoboka kuko ku Membro TV Imana yashyizeho abantu batandukanye bari mu ngeri zitandukanye kandi bafite agakiza ndetse banayoborwa n'umwuka wera urumva hari uzandeba gutya cyangwa akareba undi mukozi w'Imana waturutse byonyine agahita yimaje agahita yumva ahantu yaturutse akavuga ati umukozi w'Imana angezaho ibintu byiza reka muhete iki ya bijya bibaho cyane sibyo uwo ngo azahabwa umugisha ariko atari ngombwa ko wamusabye ya ibyo bintu bibi n'abakozi b'Imana basabiriza nabo bitesha agaciro Imana tujye gusabiriza niba byikuremo sibyo dukorera Imana uko iri Imana iduhembe uko twakoze nta muntu uhembwa atakoze ariko n'aba bantu nabo basabwa nabo bibige gutanga atari ngombwa bo babyumvise gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa
ubundi mbere yuko nuwa potere akubwira ngo banzunzanire ituro wakagombye wowe kuritegura atarari gusaba kuko ntahana ahabwa umwana Yesu avuga ati uyu mwana nzamugutura ikindi isengesho ritagira umuhigo ntacyo rikora ku mana hana yaravuze ngo numpa umwana ritagira umuhigo ubwo sindi kwatumeze ngabateze imana umutego tukavuga ati ngo nukura kino kintu nako tuzakora iki abenshi bakunda nahantu ubwe yaravuze ngo numpa umwana nzamugutura zabe uwawe iminsi yose yo kubaho imana imuha Samweli niyo mpamvu yahise afata Samweli avuga ati naguhigiye ko nzamuguha akira Samweli wawe aba umutambyi guhera uwo munsi nuse ubu twakigisha abantu kuzajya basenga bateze imana imutego cyangwa bajya basenga bizeye imana atari ngombwa ko bagira imitego bagakora ikintu kuko cyabaje ku mutima bagatura imana bagatanga amashimwe kuko byabajemo ariko atari imitego bateze imana ngo numpa akazi nzagaburira abantu 10 yabagaburiye atari ngombwa ko ateze imana uwo mutego impamvu aka kazi yagakwiriye kubihigamo nk'umuhigo urumva nuko nta kazi afite ngo atangira akora iyo mirimo wacyumvise kuko aravuze ngo numpa iki akazi nzagaburira abantu 10 rero niyo umutega abantu bari kwitega kuko abantu bari guhiga imihigo bamara kwihiga bagahiga imihigo atari igihe cyo kwihiga ntibanamenye n'impamvu ko bahize none ugasanga kuko kubwira imana ngo mpakaze nzagaburira abantu imana itika toto none se mu byurya wabisangiye n'uwo mutoranye ukareba ko imana itakaguta utabanje gusaba mu gutega umutego wo ngo kuko njyewe Ezechiel ahantu si mpemera kuko umuntu uzavuga ngo mpa miliyoni kugira ngo ntange 500,000 ese muri 500,000 y'ibiceri ufite ari wowe wahaye ibiceri 20 byo kuvoma ijerekani y'amazi nabitange muri ducya afite arebe ko imana itamuhereza kakaza ashaka abantu batega imana umutego umva reka nkubwire Ezechiel yongererwa igihe cyo kubaho byatewe n'imirimo wabyumvise byatewe n'imirimo ndetse iba n'ingingo imurengera imana ihita iyibona mu ishusho ry'uko muri iyo myaka izamwongerera azakora n'ibindi biruta ibyo yakoze ariko ntabwo iyo mirimo yayikoze kuko yahize guhiga gye nago nge sinemera nge sinemera ko abantu basenga bahiga nk'uyu munsi ngewe mfite umuhigo uko imana nanjye nimpa gushyira ingobyi mu mugongo ugaheka ngaheka rega hari ibintu bigomba gutuma duhiga tugomba gushingiraho duhiga kuko ibyo twagerageje byaranze sibyo mbyaye umwana wa mbere sibyo arapfuye mbyaye wa kabiri nawe arapfuye uwa gatatu ntaramutse nteze imana umuhigo ngo byibura wahize iki nahize ku munsi nanjye yampaye nkaheka urumva uranyumva yego nzayikorera aho nta na hamwe izantuma ngo nange kujyayo rero reka nkubwire rero ahubwo aho kugira kuko uwo muhigo wahize ubusoze mbere yuko ibyo ngibyo biba noneho itangire nkuko igutuma uyu munsi ukavuga noneho ubwo bishingira ubwo ati ngo ma ni kweze cyayasenze ntabwo yahize yaravuze ngo nshingiye ku mirimo nakoze nubatse urusengero rwawe ntabwo yayize yibukije imana ibyo yakoze amaze kubyibutsa ibyo yakoze imana ihita iheraho none nawe yitumikire ukora ibyo ishaka uyihera uvuga ati ngo mana shingiye ko navuze gutya bikagenda gutya nanjye mpa umwana nshyira umugongo rega impamvu navuze guhiga ni iki nyine uwo muhigo uhize already usanzwe ubikora ku giti cyanjye ndimo ndabikora nibyo ndi kwapurika n'uyu munsi wa niyo mpamvu natangiye iyi nzira ariko hari abantu bafite ibyifuzo byananiranye kugira icyo bikorwaho urumva bisaba ko babanza guhiga noneho imana yanabitegereza ikabura ikintu na kimwe yashingiraho ikora yerega nkubwiza ukuri pe buretse ye kano kano nkavuga nge hari ibintu utarimuze kwemera ngo niba umuntu ngo waye ijambo sibyo niba umuntu akeneye ko imana imuha ibiryo yego muri ducya afite nadusangiye n'aba bari kumwe imana nibamara kubona ko ibyo yari afite yabisangiye n'abandi byashize izamwongerera ibindi umupfakazi yasangiye na yari twa yarasigaranye imana ibonye ko bagiye kwicwa n'inzara bombi ibahereza ibindi byo kurya niba umuntu akeneye akazi udufaranga duke afite nadusangiye n'abo bari kumwe
Imana nimara kubona ko hahandi yakuraga harangiye ntande hafite, Imana izamufukurira ibaryo gukuramo ibindi bintu azashyira abandi. Jewe icyo turumvikane. Ahubwo icyo nshaka kuvugana n'ubu ntago uracyumva. Uyu muhigo navuze ni kuri aba bantu bafite ibyifuzo bahaye abo bandi runaka runaka bagerekaho n'impongano z'iki z'amafaranga. Z'amafaranga. Uyu munakwiriye kuvuga ati Mana nakoresheje mu mbaraga zanjye uko nshoboye byaranze. Natanze amafaranga aya naya nyaharunaka na barunaka biranga. Birashoboka ko naba narapfumagushe. Cyangwa nkayatanga mu buryo butagize gute butemewe. Yego. Iki cyifuzo ngishyize imbere yawe. Ariko nange umuhigo ngomba kugenderaho n'uyu. Numa kazi nzakora ibi. Ibyo uzampa ibyo ndi kugusaba nubinkorera nzabikubahishamo. Burya umuntu uhiga umuhigo ni umuntu udafite na zero. Nge ibintu nemera ni ibi. Nk'umuntu ushobora kureba Ezechiel uyu munsi. Yego. Yicaye hano ku Mpimburo TV. Yambaye kano gashaketi. Akavuga ngo Mana natanze amafaranga menshi kugeza amaginga ya ku buryo ndi no kuguza internet. Ndetse no kugira ngo nishyure internet yo kukweza bizambera ikibazo. Ngo hari ahanza henshi bishyura internet gutyo. Akavuga ati ngo njyewe simfite ubushobozi bwo kuba namugurira costume akakanya. Nuramukumpaye akazi nzamugurira costume. Ariko umuntu ufite ibihumbi 50 cyangwa si 100 byo kugura costume agahiga uwo muhigo. Nukuri ko Imana ntabwo Imana yawe. Nose ubwahiza umuhigo. Wo ntabwo ari umuhigo. Niyo mitega abantu bari kwivuga ngo bari gutega Imana. Kuba bafite utundu duke bagashaka byinshi bisaga kugira ngo bazajye bakora. Oya. Nibakoreshe duke bafite. Nibakoreshe duke bifite. Kuko agafuga cyeya karamiye riyo. Aho kavuye? Urumva aho kavuye Imana yongera makaka. Utuzi duke twaramiye riyo. Yego. Aho twavuye Imana yongeramo ibindi mwakurinda urangira. Yego. Niyo mpamvu dukwiriye kugenda nk'abakozi b'Imana bagenewe guhesha abantu umugisha. Yego. Ariko nimusaba ikitwa umugisha kizaba kivuyeho. Ikindi ntabwo umugisha usengerwa. Urakorera. Ariko hari n'usengerwa. Icyo nshaka kukubwira umugisha ntusengerwa urakorera. Hari n'usengerwa. Umugisha ubwo umwana wawe ukorera ute? Ukorera mu mirimo ukagenda uhiga ukagira gute ukanawe usengera. Byose urabikora sha. Urumva? Hari umugisha usengerwa. Umugisha tureba ntago ari uw'umwana. Umugisha tureba mbere na mbere ni umugisha wo mu buzima busanzwe bwo muri iyi si. Kuko umugisha ubundi ukubiyemo ibintu byinshi. Eliya wibuke impamvu uwo uri kuvuga ngo umugisha ngo hari udasengerwa. Ariko wibuke Eliya na Gihazi na Elisa bajya gucumbika kwa wa mugore. Kwa wa mupfakazi. Ntabwo ari umupfakazi, yari umugore wari ufite umugabo ariko utarigeze abyara umuhungu. Barangije bitegereje mu buzima bwose bwa buri munsi n'iminsi bahamaze bo ubwabo bagira icyifuzo nk'abakozi b'Imana. Baravuga ati ko uyu mugore afite ibintu byose, afite amafaranga, afite ibiki, twamumarira iki? Bo babyitekerezaho nk'abakozi b'Imana. Gihazi aramubwira ati ariko nta kana kagahungagira. Nibwo Elisa yavuze ngo undi mwaka nk'iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu. Bivuze ngo uwo mugisha wo kubyara umuhungu yarawukoreye. Yes. Yego. Ntabwo yawusengeye. Rero mu byo aribyo byose ushaka gukora umugisha wawukorera mu bifatika ariko ukanagerekaho no gusenga. Aho turagendana. Urumva? Aho turi kumwe kabisa. Noneho rero uyu mugisha uzawuhabwa mugenge nk'umukozi w'Imana ntagize uruhare rwo kukubwira ngo mpange Imana iraguha umugisha. Ako kantu niko. Yego. Ahubwo mu gihe wowe vitari uzicara ukabitekereza ukabitegura, nge nta nazi ko biri gutegurwa. Kuko hari aho nzaba ndi mu butayu, Imana iri kuvugana nanjye ngo nkoze igitangaza, mwishyuriye inzu, urumva, mwishyuriye amadeni, ngize gutya. Muri uko gutekereza no muri uko gutegura uje mu mugambi w'iki Imana yavugiye ahantu wowe utazi, nanjye ntazi aho biri gutegurirwa. Nukora icyo kintu Imana izakigwera. Urumva nyine ngo ni umugisha. Ahantu byateguriwe ngewe nje ndonkunje kuzuza umugambi w'Imana ku buzima bwa. Gose ni gute ntabwo n'umugisha. None wari mu gihe utazabona umugisha ugatuma nibyo usengera bikomeza gutagangara. Ni igihe Imana uzayifata nk'umupfumu.
bakabanza gutanga amafaranga ukabanza gutanga amafaranga ngo kugira ngo Imana ikore uzaba yifashe nk'umupfumu Imana reza ati gutera umugongo yigire yo kuko yubwa yo si umupfumu nizere ko icyo cyumvikanye abantu bacyumvise kirumvikanye nanye ndacyumvise urumva umugisha bawukorere bagere ko no gusenga no gusenga kandi kindi shaka kuvuga bareke kwizera abantu yego ahubwo bizera Imana kukanumvise urakumvise akanda kumvise ahubwo bizera iki Imana vuze nabi oya vuze neza kubera ko numi kifuzo umikifuzo ariko nawe wemeranwa n'umwuka wera k'icyo kifuzo kiri bugere ku mana data n'umwuka wera mbese Imana iguterekereho umuntu w'umumaro wo kugukora ibyo wifuza kuko uyu munsi nshobora kuba mfite connection yo kuguhuza n'Imana yego ejo nkazaza ntafite connection yo kuguhuza n'Imana ndebera mu ishusho yo kwitwa umukozi w'Imana n'umwana w'Imana ejo ningukorera ibifuti yego ibyo bifuti nibizakugusha ya muri make agakiza abantu bafite be kukubakira kubandi nkunze ko wacyumvise winyubakira hagakiza wikubakira kuri runaka ari byo uyu munsi usanga byareze ngo umushumba wanjye ni runaka urumva ni atari mu rusengero icyo gihe ntago bafashwa atari mu rusengero ntibashobora gufashwa kubera ko umushumba ni runaka atabagejejeho ijambo ntibafashwa atari we wahanuye wapi ntibimacinga rero agakiza dufite tureke kukubakira kuri runaka cyangwa tukubakire ku itoro runaka twubake kugakiza tuzi ko twahawe n'Imana data itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaga kuri byo gukiranuka yemera iramwemera ejo bundi rero abantu baranditse baravuga ngo ibingi buri kuvuga ngo nibyo biri kwiza Bishop Gafaranga nibyo ngo biri ngo nibyo bijya bimuriza n'ese ugira ngo buriya ugira ngo uriya mugabo si umwuka w'Imana umukoresha biriya akina komedi se umwuka w'Imana nahagera muri komedi rega Imana ivugira henshi cyane yobu yaravuze ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri na gatatu nubwo abantu batabyitaho mu bicuku bya ninjoro igihe abantu baba basinziriye ikavuga no mu bundi buryo bwose butandukanye sibyo none se kucyo uyu munsi dufata bibiliya tugahagarara ku ruhimbi mu rusengero tukigisha umuntu wese akumva ko Imana ivuze ubwo Imana ntibivuze no muri komedi yo kuvugiramo si igitangaza kuko hari igihe Gafaranga atahamagaye nkanjye ngiye mpamagaye mvuga ku mazina ariko Gafaranga ahamagawe akoresha ibyo abona byamubangamiye cyangwa se biri gutukisha umurimo w'Imana wiyabicishije muri komedi kugira ngo abantu babe bakumva ariko nabwo ntibumvise mbese Bishop Gafaranga uramwemera mbaye ntamwemera naba mfite Daimoni ariko ndamwemera kuki isaba Bishop benshi n'abashumba benshi bamwanga bamurwanya nuko ibyo abarwanyamo cyangwa se ibyo ashaka guca muri bo badashaka kubirekura bakamuhindura umwanzi kuko batekereza ko ari kubanyanganya kugira ngo batabone ituro yego bazi ko ari kubacaho intama ari kubuza abantu gutura ari kugira gute nibyo ngibyo bamwangira nta bindi ese we Bishop Gafaranga aza atangira gukina komedi ntiwabonaga ko aje kubafata ku ndamwe bw'abakozi b'Imana Bibiliya yarambwiye ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana iteka kuba ndi umukozi w'Imana ntago ngomba gutekereza ko ibyo ngibyo ari byo kwitwa umukozi w'Imana ari byo bizangaburira yego no kuba ndi pasiteri si ngomba gutekereza ko ari byo bizangaburira kuko hari abapasiteri bafite n'uturimo runaka n'utundi runaka kandi bagaburirwa n'ibyo bafite niyo mpamvu yo kujya gutekereza kuri Gafaranga aje kumfata kunda ntabwo ari byo ntabwo nagakwiriye kubitekereza nge sinigeze mbitekereza sinzanabitekereza nicyo kintu ukundira Bishop Gafaranga nkunda ko ashyira ukuri ahagaragara aciye mu mikino ye
umuhamagaro we awitwaramo neza ashira kuri hagaragara cyane muri make muri muhamagaro umwe wowe nawe ku giti cyanjye sinzi niba ariko we abibona ariko uburyo nkora ntabwo navuga ko haraho dutandukaniye cyane wenda ngiye nuko ntahisemo kubicisha muri comedy ariko se buriya iyo urebye usanga Bishop Gafaranga n'umukozi w'Imana cyane rwose no mukozi w'Imana uzanatega amatwi n'ubuhanuzi butandukanye bukunda kumuvugaho umukozi w'Imana hari umugabo twageze kwakira uvuye Nyanza yazanye ubuhanuzi bw'abagabo harimo ipotriyongwe harimo apotre mutabazi harimo pastor Claude harimo nandi wundi rase nibwo ni mu pastor wari urimo harimo na Bishop Gafaranga ndabwibuka ariko azavuga ngo Bishop Gafaranga ni umukozi w'Imana Imana yemera ngiwe mu bantu jewe aboshima ndabashimira nkavuga nta bangaba umwuka w'Imana unkoresha ndahamanya nabo yuko ibyo bakora bari mu muhamagaro abo ngaya nabo nkaza mbabwira nti ababo ndabagaya kuko batandukiriye umuhamagaro Gafaranga rero ari mu muhamagaro kandi cy'Imana yamuhamagariye ndahamanya n'umwuka wera agikora nkuko Imana yamuhamagariye niwumva hari ukwandikiye ngo Gafaranga andiriye ituro ashobora kumutera inkunga mu buryo butandukanye mu bikorwa byiwe kuko ibyo akora bikenera amafaranga kugira ngo bikorwe ariko nta warasengera ngo mpa amafaranga kuko mu bintu ubona rwanyu ubona nibyo nabyo abishyira imbere ubona kagenda ahishura ubusambanye bugenda bukorwa n'abakozi b'Imana mu ngo sibyo mu buryo bwa komite tekereza ku mukozi w'Imana uramuhamagaye ngo inusengere kuza kaza aje yifitiye ibindi bintu utatekereza ngakora deliverance angaje kugukora za deliverance dore karizo zeze ariko ubona ko Gafaranga abishisha mu marenga agira ngo aburira abantu ko ibyo bintu bizarangira bibarimbuye byarangiza akahitamo kubyicishiriza muri comedy kandi ni inyigisho nziza comedy zikurikirwa n'abantu benshi ikibazo nuko ijambo ry'Imana rivuga ngo bafite amaso ntago bareba bafite n'amatwi ntibagira gute ntibumva arabikina bakagira ngo nibyaho ariko ari mu muhamagaro Imana amuhamagaye ndiki kintu nenga Bishop Gafaranga mu muri comedize akoreshamo amaterime y'abakozi b'Imana cyangwa se akoreshamo ubuzima bw'abakozi b'Imana ntabwo ndageraho munenga nimpagira nzamunenga sindahabonaho kumunenga nimpabona nzamunenga ariko kuva igihe yatangire kugeza uyu munsi sindabonaho munenga ndi mu bantu bamukurikira uko bukene uko bwije komeda sohoye ndayikurikira ariko sindagera ahantu mbona nkuriye kumunenga ntaho ndabona n'umukristo umunsi nahabonye wenda sinteganya yuko namushishikariza ngahagere ngo nzahabone ariko ntacyo mushinje ubu ese muri komedi yatangiye akina ndetse ajya n'ijya sora n'indirimbo zihimbaza Imana niki kintu wabonye cyahindutse mu byo akora mu byo avuga niki cyahinduye abantu wowe umaze kubonesha amaso yawe cyangwa se umaze kumvisha amatwi yawe mu by'ukuri ukurikije ibyo akina ukurikije ibyo avuga muri nuko Gafaranga yabitangiye ubona ari nk'ibintu bya gipagani urumva ariko bikaza kurangira bigaragaye ko ari yobokamana yibereyemo urumva bikarangira none nawe agaragaje yuko ari umukristo afite imyemerere ya gikristo cyahinduye benshi kandi bikomeje guhundura benshi navuga ngo ubwo courage Imana ikomeze mushyigikire ya aha ni hatara abantu rero bumvishe biri abavuze kuri mama Charlene bumvishe biri abavuze kuri Patreonwe bumva kubyo wa wavuze kuri ADPR kubyo wavuze kuri Minyone baravuga ngo mwene ibi byose nibyo bigenda biriza Bishop Gafaranga Imana imuhe umugisha ntago mbizi niba yararize muri iyi misa amariye kumva ikiganiro cyanjye ko arije nigeze kumubona mu kiganiro n'ubundi yababajwe n'umuhamagaro w'iki gihe abakozi b'Imana b'iki gihe mbona yariza amarira yaya taye hasi ariko ishyaka afite ndari mushimira
gusa reka mubwire ngo ntabwo ari we wenyine natwe turahari tumuri inyuma kuki mutamujya imbere mpamvu tutamujya imbere se nuko ari we watubanjirije imbere ura bishop yagutanze kuvuga ubutumwa yarantanze ehe yarantanze kuko nge ntangiye kuvuga ejo mundi bya 2017 umva gafaranga yarantanze pe kwiyemera kwaba ari kubi yarantanze aha hanyuma rero turimo turasatira umusozi w'iki kiganiro cyacu nubeye butumwa waha bishop gafaranga ndetse n'abandi bantu bose badukurikira mu mpera z'uyu mwaka icyingenzi nuko gafaranga ntabwo azabura abamutera umugongo cyangwa n'abamutera amabuye ariko kandi ntabwo azabura n'abantu bafatanya nawe guterwa ayo mabuye nagume mu muhamagaro akomeza akora icyo Imana ishaka akakora twese nk'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi tumuri inyuma mu muhamagaro kandi umwuka w'Imana aramushyigikiye Imana ikomeze mukomeze kandi yongera nibihe byo gusenga mwifurije umwaka mushya Noheli iyo ndakeka yarangiye amasaha tugezemo na yarangiye ariko umwaka uzamubere mushya Imana imuhaze uburame ibikomeye biri imbere abahanuzi benshi barimo baragenda bavuga bizakomerera abandi we nibizamukomerere kubera ko muri iyi minsi mfite intego y'ijambo ivuga ngo nitubana n'Imana tukomatana n'Imana karamata ibyo bihe bikomeye n'Imana yabishyizeho nuvuga ngo izaduterera mu mugongo nirangiza iducane muri iyo minsi mibi kuko umwana numuhetse unyura mu mahwa numuhetse ariko umwana uhetswe ikibazo cy'amahwa ntago kiba kimureba ine kibazo cy'icyo kunywa ntago kireba uwo mwana kireba umuhetse kibazo cy'ibiryo ntikireba uwo mwana kireba umuhetse kibazo cyo kwambara ntikireba umwana no kuba umwana yaba yinereye ntibimure bireba umuhetse ubwo rero twebwe Imana itwikubitire ku mugongo mubikubita ku mugongo nawe imushyiremo ndetse n'abantu bakurikiye Membro TV ibashyiremo kugira ngo iminsi ikomeye iri imbere igire gute yibasimbutse mu izina rya Yesu nicyo ngicyo nabifuriza mwaka mushya uzababere mwiza uw'amata n'ubuki Imana izabarindemo ibyago ibarindemo amarira twarize menshi kuko nange mu bantu biteguye guhozwa amarira muri uriya mwaka ndimo nawe urimo Imana iza yagoze n'ukuri ndabikeneye cyane abankurikiye ku Membro bo barabizi ko nange nkeneye guhozwa amarira ya reka tukwinginge rero udusengere Imana kubwo iki kiganiro kugira ngo ugihembure imitima y'abantu benshi badukurikiye reka dusenge mu izina rya Yesu Mana data wa twese uri mwijuru turagushime kandi turaguhimbaje izina ryawe nirihabwe icyubahe twavuze byinshi bitandukanye turaganira twimarayo ndakwinginze kugira ngo iki kiganiro giherekezwe n'imbaraga z'umwuka we Alleluya urinda bera bawe itorero ryawe abana bawe mu izina rya Yesu abakwizeye n'abakwiringiye ukomeze kubasimbutsa ibihe bikomeye ndetse n'ibihe by'amakuba n'ibyago kubera uwiteka nsengeye buri muntu wese uwagize uruhare rwo gutanga amaturo bikamubera umuvumo umuvumure mu izina rya Yesu kandi uremerejwe n'abakozi b'Imana umuturu wa mutwaro weze ubwoko bwaweze abakozi b'Imana uhagarike mu kidendezi utugirire neza muri byose umwuka wawe wera dushyigikire urakoze ngaho komeza kubana natwe uherekeze iki kiganiro ukigeze aho ushaka ko kigera amatwi ushaka kacyumva cyumve mu izina rya Kristo Yesu bisabye nizeye amen amen mana bawo mugisha